Bwari uri imbere, njye nari ndi inyuma. Man, wihute man, man, ariko amasaha ari kugenda. Ubona hano hantu hatari neza se? Wallahi ndabona kabisa. Hano hantu Angana ni soni n'uwapfa zu. kutuvumbura wallahi. Nanga se no gufata man zo. Ngaha wallahi. Hano urabona hano hatari fresh. Sabwo natuzane fast utwo dukoresho. Ndakumva ndi gupfora. Sawa, hano no turatwika. Hano wapfa kukuvumbura. Surprise! Wow, welcome, babe. Mwah. Can you help me with this? Thank you so much, baby. Cyane nari rega. Harashize igihe kinini wallahi. So very nice. Ntabwo nakunsubize. Shobora nari uburyo bwose utakumva. Really? Bibaze ukuri. Iminsi myinshi. Umunsi wari umeze gute mu gihe ntari mpari? Meze neza. Da boys bo mu bijyanye ntabwo bigeze baza kurya. Abanyizera se? Bose kwizera ndakwizera, ariko nyine iyo tutari kumwe bavuga ati bazakomara metero. Oh. Ntabwo babaye. Bagutwara wowe. Ni ukuri bagutwara. Babaye. Ntabwo ndi gukuramo icyuki. Ego mwana. Mwana wanjye, wabaye iki? Tuza, tuza, wabaye iki? Ndakora ariko njya. Nose wabaye iki? Ubona nabaye iki? Kuko ntabwo bisanzwe pe. Noneho papa wawe atubonye yakwica. Mwana wanjye, tuza nyine. Nose Mana y'isi n'ijuru, Mana, kuko ku buryo wakemera ko bino bintu bimbaho? Yahuze, yahuze, yahuze meni. Oya, ahubwo tugende tujye kuryama, papa wawe ataza Yewe. kudusanga. Nyama amasaha njyewe. Ihangane, ni ukuri kw'Imana, tugende mu cyumba, tugende mu cyumba. Mpamagaye noneho. Baby, who's calling you? No. Baby, what's wrong? Oh no. Give me the phone. Koko nawe guhereza umugabo wawe karibu koko. Yo, waje basi, sorry nyine, ni kare. Icara, wibutse kare kunsuhuza. None se ko ahantu uvuye byagenze neza? Ntabwo biba byoroshye kuri veseri. Olivier nyine aje mu kanya kose ajya kuryama. Aryamye kare, yabaye iki? Aje ari kumbwira nyine ngo umutwe uri kumurya, ndamubwira nawe ajye kuryama, nta kibazo. Umuguriye ibinini se? Oliva, sawa, njye ninjiriye kuri stade kandi nimva ndahita njya muri sale njye kwirebera match. Sawa nyine, enjoy. Reka nigendere, ngo turasubira. Kimwe kabisa. Sawa. Ko wishimye noneho? Daddy, ni ibisanzwe. Kamwenge ufite umunsi umwe buriya umeze gutya, hari ibintu byinshi uba ugiye kumbwira. Daddy nawe arambonye. Isura y'umukobwa mfite se. Okay, wanabimenya. Icyo nshaka kukubwira, ariko ntunyumve nabi. Oya, nta kibazo, mbwira. Ese Daddy, Oui. nta kuntu inshuti yaza mukabana, ko mbona gukunda? Okay, kubana na Yvette byari byiza, ariko se wabyemeye? Daddy, nabuzwa n'iki kubyemera? Sure? Nta kibazo, ndamukunda, nawe mbona nkunda kandi twabana. Nta kibazo, noneho ndaza kumuvugisha, ubwo ndaza kukubwira uko yambwiye tu. Okay Daddy. Oui. Nandimo kugusaba n'uruhushya. Rwo kujya se kandi? Hari umushuti wanjye nshaka kujya gusura. Inshuti wawe ashaka kujya gusura ni kure? Oya, ntabwo ari kure. Nta ribi, nta n'icyo bitwaye. Ubundi inshuti zawe ni byiza kuzisura, mukanamenya n'ababyeyi. Buriya ababyeyi bakanamenyana biba byiza. Gusa ntacyo bitwaye, uze kureba ari ako kabati kanjye, ufate amafaranga ariho nyine aze kugufasha ugiye kureba iyo nshuti yawe. Uranyemereye kujya kumusura? Eh? Uranyemereye? Nta kibazo. Okay, Daddy, thank you. Mwah! Uri agasazi. Okay. Ntabwo nari nzi ko yabyemera, ni nawe binyibwiriye. Ahubwo reka muhamagare tuvugane. Nyine namuhaye kuri bya bindi wari umaze iminsi uri kunywaho. Ukiri ntarebuka buriya tu kumureka aryame, ndaza kumuvugisha abyutse. Ntacyo bitwaye. Njye kwitunganya nyine, banze njye no koga, kumva naniwe, umunaniro umereye nabi kabisa. Okay, nanjye noneho reka ngushyire amazi muri dushe, genda ube witegura. Nta kibazo. Uzi ko nikaze, man. Nzi ko bro warabikomeye, uzi ko ari G man. It's very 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 tough kabisa. Cyane ndishimye maze. Ndishimye cyane. Kuko ikibazo bishya. Ndi kumva maze tutatandukana.